Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Yes, ndacyako ukomeje kugira ibihe byiza, ukomeje kumererwa neza cyane aho yere hose, uri umwe mu batuma Time Short TV ikomeza kwagura amarembo kabisa. Ari nako ufata ibiganiro byacu kabisa ngize inshuti zawe zose aho ziva zikagera, turabemera cyane by'umwihariko aho muherereye mu mpande enye z'igihugu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali. Ushaka kuba uri muri diaspora, nawe turagusuhuje by'umwihariko aho uherereye hose. Hanyuma kuri wowe utarakora subscribe, ushaka kuba yikora kugira ngo ujye ubwa mbere mu kubona amakuru agezweho, mu kubona ibyo tuba twaguteguriye, hanyuma nawe ubashe kuba wamererwa neza cyane. Hanyuma turi bujye mu mafederation hano mu Rwanda, ariko cyane cyane muri federation ya NPC, ni federation bafite umumuga wo bita Bikomeye Pascal yashize hanze ubwino bwose, ahavuga ati ibintu 10 gituma iyi federation idatera imbere, ibintu 10 bikomeje kumunga ino federation ya NPC, bikomeje gutuma iyi federation ihura n'akaga gakomeye cyane, ndetse n'abanyamuryango bayo bakaba bakomeje kugenda bikoma ino federation. Ese kuki yo idatangiza championnat? Byose uno mugabo yabigarutseho, noneho agaragaza abantu bayiciyemo ndetse n'uburyo badahabwa agaciro. Uyu mugabo rero wakoze muri iyo federation rero yaje gushyira byose hanze, amena umuti. Ese muri iyi federation ya NPC ho baraza kubyumva gute? Baraza kubyakira gute? Nyuma yo kuvuga bine muri ibyo 10 n'ibindi akaba zabigarukaho mu minsi iri imbere. Ni kiganiro yagiranye no bita Muramira Regis wo kuri City Radio, umwe mu bagabo nabo batarya indimi, bavugisha ukuri cyane cyangwa bakaba bavuga ibintu byose uko bimeze. Turaza kuba tubyumva tunabirebere hamwe impamvu iyi federation ifite ibyo bibazo byose. Hanyuma ibindi nuko turi buze kugaruka ku makipe agiye atandukanye ya hano mu Rwanda. Ikipe ya APR igomba gukomeza imyitozo kugira ngo yitegure umukino wa Etoile Sportif du Sahel. Ese izarya bingahe? Nicyo abantu benshi bakomeje kugenda bibaza. Ese Adil Mohamed ibyo bimeze gute? Byose turaza kubigarukaho. Hanyuma tukaza kurebera hamwe ibindi bikomeje kugenda bivuga nk'imikino ya gishuti. Rayon Sport iteganya umukino wa gishuti n'ikipe ya AS Kigali, nubwo utari wakwemezwa neza, ariko Rayon Sport irawifuza kugira ngo yipime kuri match ikomeye. Ndetse Bugesera na za Gasogi United zose zikaba ziri gushaka ko zakina n'ikipe ya Rayon Sport. Ese biraza kurangira gute? Byose nibyo tuteze amaso. Hanyuma reka duhere mu ikipe ya APR mbere yuko dugaruka muri NPC. Ikipe ya APR murizi yuko umutoza wo bita Adil Mohamed kugeza isaha atari mu Rwanda, ubu ngubu yibereye iwabo mu gihugu cya Maroc. Abantu bakomeje kwibaza ati ese Adil azagaruka? Igisubizo nuko Adil ashobora kutagaruka, bitewe nuko nta cyangombwa afite, bitewe nuko atazatoza umukino bazakinamo n'ikipe ya Etoile Sportif du Sahel. Ariko abantu bakibaza ati ese ikipe ya APR izakomeza gutozwa n'umutoza wa kabiri, cyangwa byari bikwiye yuko ikipe ya APR ishaka umutoza wujuje ibyangombwa, kuko ni ikipe ifite amafaranga, ni ikipe ifite ubushobozi. Yewe niba ari na kibazo cy'uwo amafaranga bafitiye wo bita Adil Mohamed, nyeka yuko bazajya bamwishyura mu bice, ariko umutoza Adil Mohamed ntakomeze gutoba ikipe ya APR Football Club. Mwabonye umupira ikipe ya APR yakinnye, nubwo yaseze ikipe ya MCC, ariko ni ikipe yagaragaje umukino uciriritse, umukino uri hasi. Rero abantu ntago bakabaye bakomeza kuvuga cyane cyane, ndavuga abafana bavuga yuko Adil Mohamed yakabaye yirukanwa. Hangaha ni gisubizo nuko yakabaye agenda burundu, ntagaruke, kubera yuko nta kintu kizima yahaye ikipe ya APR kwiha igikombe cya champion. Nundi wese yayigiye, kuko ni ikipe ibihemba, ni ikipe bifite ingengo y'imari ihoraho. Umukinnyi wese udashobora kuvuga ati mfite inzara, mfite ikibazo cy'imibereho. Ibingibi rero nibyo bikomeje kugenda bimungwa ino kipe mu bijyanye no kutitwara neza, bitewe n'umutoza ngayipfunikiye udafite ibyangombwa, n'umutoza ukanga abakinnyi, n'umutoza ugira gutya rwose ukabona ibyiwe bijemo inshishi. Impamvu tuvuga ngo bijemo inshishi nuko agira gutya ukabona ashwanye n'abakinnyi, abakinnyi bakabirukana, abakinnyi bakava mu ikipe bakagenda bakajya gushaka andi makipe bitewe no kutumvikana. Sefu mwabonye ibyabaye, ntago Sefu yagomba kuva mu ikipe ya APR Football Club, yagomba kugumamo, ariko kubera uburyo batumvikanaga n'umutoza ndetse na n'ushinzwe kugura abakinnyi bita Icyo, ibi byose byatumye uwo bita Sefu yerekeza mu ikipe ya AS Kigali, nubwo mu ikipe ya APR batari bamuha ibyangombwa release, ndetse nawe akavuga ati muyimpe mutitaye ku mafaranga muvuga ko mbafite, kuko hari savings zanjye zasigaye muri cases. Byose rero bishobora kuba bamenya mu ikipe ya APR Football Club. Hanyuma ikipe rero nyine ifite umukino ukomeye n'ikipe ya Etoile Sportif du Sahel. Abantu benshi bakomeje kugenda bibaza niba ishobora kuzaba hitwaramo neza, ariko biragoye cyane kuko ikipe yo bakwereka yuko
imyitozo iri gukora irategetinga kuba yakubita ikipe ya APR recto verso kwikubitira mu Rwanda ikayikubitira n'iwayo kuko ikipe ya Etoile Sportive du Sahel izabanza mu Rwanda hanyuma APR izaje mu gihugu cya Tunisia. Ahangaha noneho bizaba byoroshye byabe n'abantu benshi bavuga ati ikipe yatsinzwe ibitego byinshi bavuze bikeya icyo gihe byabagaho ari igihe hatariho ikoranabuhanga ariko noneho abantu bazaba bareba match kuri YouTube abantu bazaba bareba match ko bayumva match ku maradiyo ibi byose noneho bizashira APR ku munzani turebe ati ese APR izakomeza kwitwa Star à domicile cyangwa irihagarara kuko niyo yatsindwa ariko gatsindwa bikeya kuko ni kubitwa ibitego byinshi nyene izaba ikoze amateka izaba ikoze amabara nicyo shobora kuba twatega iyi kipe reka dutegereze iminsi izatubwire icyo ikipe izabasha kuba yasarura hanyuma icyo bamenye nuko ikipe ya Rayon Sport yo iri gushaka umukino wa gishuti n'ikipe ya AS Kigali abafana benshi kavuga ati uwo mukino niwo dukeneye kurusha indi mikino yose kuko niwo mukino ushobora kutwereka yuko ikipe ya Rayon Sport ikomeye atari bya bintu by'amagambo ese AS Kigali yaza kwemera ino match kuko nayo iteganya match ikomeye izakina na Motema Pembe muri Confederation Cup uwo mukino rero ikipe ya Rayon Sport ikaba itegereje igisubizo kizava mu ikipe ya AS Kigali kugira ngo bamenye niba bagomba kuba bawukina cyangwa se bakaba bakina umukino n'ikipe ya Gasogi United cyangwa ikipe ya Bugesera Football Club hanyuma reka noneho dukurikire ikiganiro uwo bita Pascal Bakomere yagiranye no bita Regis ku kijyanye na federation ya NPC ifite ibibazo federation yarimo ibintu utamenya itari ku murongo ndetse yabashe kuba yakwikuraho abantu bamwe na bamwe babashe kuba bayifasha reka twumve icyo kiganiro hanyuma tugaruke mu kanya namwe mufata umwanzuro kuko abagabo bamanutse federation barayisebya barayandagaza bikomeye ngiye gutanga urugero bagira icyo bita DPSCO nuko ngo nabantu hagarariye sport afite umuga mu turere hari umwe wigeze kuvuga ku rubuga rwabo ati NPC mikorere mibi tubona ifite mu myaka 2 irasenyuka uwo muntu baramuhize akongwe tuzibahiga inkwari cyangwa se imitwe y'iterabwoba umuntu bita kubera ko abanenza yego kubera ko abanenza avuze ko bari mu marembera kubera ko yabonaga basinziriye umuntu bita Cyuma wazanye umudari wa mbere mu mikino ya Paralympique 2004 yego Nkundabera Jean Dodi yerekanye ko hari byo NPC ari kumukorera hari icyapa baga bamenyeka ntubona hano hari imwe dikora icyapa cyanditse inshuti ya bose kibamamaza no bagiraga icyapa kiro Nkundabera abo wa mbere mu gutwara metero 800 na fierite yaguba kagomba yego uwo nguwo aho yaca bahanyuza n'umuriro kubera ko ari ibintu yabanenze bakunda umuntu banenga umuvunyi bajyariyo yavuze uburyo yateguwe nabi baramuhana asabye imbabazi aho ati twege ntudusaba imbabazi wandikire ministre wa sport n'umuco wacu Julien ari usaba imbabazi iyo ni defo bafite ubwo sinjya muri detail icyakabiri kwirukana umutoza bitaga Peter Kareman mugani Peter Kareman egihe ni umutoza mu Holande waje gutoza ikipe y'u Rwanda bafite ubumuga ari umukora bushaki ariko akongerezwa na Jamari yirukaniwe Rio de Janeiro 2016 na closing ceremony itaraba azirikiza agambaniwe n'umuntu bita Jamari Sengiyumva ndamuzi y'umutoza wa volley nukuvuga ngo guhuza nawe byarana hari n'umutoza waje mu Burusi wavuye mu Misiri watozaga ikipe ya Misiri asubirayo ntago byo ndabicukumbure ko nawe wasanga mu byamujyanye harimo kutumvikana na Jamari kubera ko amfite ntago wazi umutoza se sitting volleyball yari yungirije icyo gihe baga yungirije ariko bashaka kuba noneho mu ko ari we yego kumva ko ari we waba boss kubera ko icyo gihe yari umukora bushake NPC itangiye kunegosia kugira ngo ajye ahembwa amafaranga miliyoni 1,200,000 y'amanyarwanda buri mwaka buri kwezi Jamari avuga turi umushahara nayo ntago wancika akora ibishoboka byose kugira ngo umutoza atabihawe yego akora ibishoboka byose umutoza ari abanyarwanda bagiye kwitoreza mu Butaliya mu Buholande kubera we hari ibikoresho byinshi yagiye azanira u Rwanda hano ukuntu yabaga ari mu marushanwa bari abagenzi bafite ruhu babibonaga bahitaga babona ko nyine u Rwanda narwo rufite umuntu ukomeye kandi yabikoraga ubushake icya gatatu none ikipe y'isisa ninazimiye ubona ko nose hari aho bayigejeje icya gatatu umuntu bita Celeste ariko
reka nkwereke reka ingere kuri bitanu tuvuge ku bindi kuko ndabona amasaha yagiye. Umuntu bita Celestin Nzeyimana niwe wasimbuye Bizimana Dominique nubwo ibyo yakoze birivugira ntabwo tuzavuga ni pisi tumwibagirwe tuzavuga ni pisi twibagirwe Gatera tuzavuga ni pisi tuzavuga ni pisi twibagirwe umuntu urimo twese tutamenya agiye kumara imyaka ingahe ntabwo twabyibagirwa muvunyira imansi tuzamuvuga icyo bakora cyose ntabwo bishaka Celestin niwe wasimbuye Dominique. Celestin noneho bigeze buriya hari ukuntu NPC yari yubatse abantu bari muri body bagahembwa kuko nka Placide nawe twabibonye ariko bahembwaga n'umushinga witwa Lores. None bavuga ati aba ariko bigakorwa abanyamuryango batabizi ari kakantu kakazu kabo kari kuri biro hari no bavuga ati ibintu bimenyekana bishaka kuzakura induru reka duhindure structure y'uburyo NPC bayo nakundaga muri NPC ni waruko ari wasinyaga kantu no witwa Kopa abahe Kopa arahari ubu ni dafu no bahita bahindura structure y'uburyo NPC igomba gukora. Noneho baravuga ati reka dushaka umuntu ufite akazi ari we tugira president ari bahaye umuntu bita Batista kuko ufite akazi niwe munyamategeko wa Nidor. None se kuki bashakaga ufite akazi utagafite akagenda kugira ngo utagafite nawe habwa akazi kandi NPC ntitwe umuyobozi wa NPC ahubwo yitwa umukozi wa NPC. None Celestin atayiha poste ya kuba secretary executive avuye kuri president cyane. None bahita bimika abo bandi Kopa nabwo yarahembwaga itaba dafu ubwo naba umukozi wa NPC atasimburwa n'uwitwa Emile nawe akora muri Nidoro yowe na Dominique. Ubikurikiye neza usanga harimo akantu kakazu ku buryo usanga ukuntu NPC ubu ngubu ipfuye ifite ibibazo Dominique agomye kuba yarahagurutse ariko kwera kakantu kuko bari abantu bameze nk'abana bariho bazamuye akabashakira akazi akabinjiza niki n'abantu bavuga ngo imikino afite umuga yigeze kuba ngo kuri stade mwari mubizi Utwo bajya kwireba bameze neza bavuga bati tutatacikanwa. N'abantu bavuga ngo Dominique ariko ngubu nta n'ikintu bategura. N'abantu bavuga ngo Dominique ngo niwe ngunyohereza kuri stage. Dominique ntashobora kubikora kwera ko barani nk'abana. Ubu si umwana wagize ikibazo wabwira umuntu ati genda umutera amabuye. Ntago bishoboka. Ubwo ndiso ibyo bahuriraho ubutatuzabigarwa ku buryo burambuye. None Serese amaze kuba umwanya wa executive. Ukora yego bakanahura no mu ikipe imwe yitwa Intwari bakora bakanayobora NPC bakora bakayobora na Nidoro ugasanga ibyo bintu ababigwamo n'abakinnyi n'abandi bantu badahuriye muri izo nyungu zabo. Icyo Celeste rero ndashaka kwereka uburyo bamuhiritse akanasoka muri biro hariya kaba ari mu bintu bidafite aho bihuriye na sport mu kandi yaraminuje muri sport kandi yareregize secretary nese najya guhembwa ubu nta kiriho yasimbuwe nitwa nimba ari witwa Ruzigamanzi. Ubwo Celeste rero turugarukiraho ibindi tuzabikomeza ko ni ibintu 10 turavuga bitatu. Celeste avuye kwiga mu yagiye kwiga mu Buyapani. Nose yatangiye yitwa Ferrandis niyo NPC icyo gihe ikiva kwa Gatera ijya kwa ba Dominique yabaye Ferrandis. None Celeste agiye kwiga hariya asigarirwa n'umuntu bita Karasira Eric. Aragarukaza muri biro. Celeste yahembwaga amafaranga 400 by'amanyarwanda. Celeste nubwo barano bo muri NPC bamenye ko hari iriya biro yabo nyibamo nibwo batabizi. Nibazumve ngo ngende kure yabo pe mbarimo nta nubwo bazanankuramo. Mbarimo rwose. Noneho Celeste aje haba uburyo gushakira ngo ntana hisure muri ako kazi. Basanga na amategeko ashobora kubagonga kabarega. Ntibi kuko nawe buranzi ko yiza amategeko cyane. Bamushyira mu kazi, bamushyize mu kazi ko akinjiramo bahise banamugabanyiriza umushahara. Bamushyira ku mafaranga mukura ku 200 kandi bakoraga akazi kenshi competition yose twakoraga yabaga ari wakoze deal yayo. Bamushyira ku mushahara 260. Jean Marie ahembwa 1,200,000. Tekereza ari none bamushyize kuri uwo mushahara bamukubitamo nk'amezi 2 adahembwa. Celeste yabaye president aba executive none bageze no bagera kuri kugego kari kugaragara ko batamushaka yakubye ko kutamuhemba. Celeste avuga ati rero ibintu hari umuntu agishije inama ndashatse kugarukaho. Aramubwira ati rero nimba bigezaho bagiye kujya unakererwa bakwandikira demande explication cyangwa se bagukoropereho byiviremo. Ubwo ngubwo
reka tujye muri atletisme bitewe n'amasaha muri yageze atletisme naho ni twari tuvuze bitatu ariko ariko tuvuze kuri ntuze NPC isa nk'ipfuye tutabona icyerekezo nibatavugurura byihuse ngo bagaruke mu murongo Yewe. bahoze mu minsi yashize. nari mvuze bitatu reka mvuge n'ikindi cyerekana ko bafite ibibazo NPC ubu ngubu kera bajyaga gukina amakipe agafashwa kugera ku bibuga n'iki ariko kugira ikipe itabiri hari amafaranga atanga kwiyandikisha kujya mu irushanwa noneho andi makuru mfite n'abaterankunga bataye bamaze kugabanya amafaranga yabo abandi barayahagarika hari nk'iyitwa Fondation Liliane yabateraga inkunga amafaranga yakwe ubwo umuterankunga kugira ngo ahagarike yitwa kubona nta yitwa Lores amafaranga arayagabanyije yitwa Otobok International yarayahagaritse umuterankunga ahagarika inkunga guhaga kweki kubera abona ko nta swate wamuhaye raporo y'impimbano swate ibyo ukora arabona nka gahunda arabona utari mu murongo muzima tujye muri atletisme atletisme nayo nimwe muri siporo izapfuye hano mu Rwanda impamvu turi ko zapfuye nuko ubundi niyo siporo ubundi yagombye kubihendutse kwiruka ntabwo abanyarwanda byatunanira ngo abarundi babishobore n'abagande n'abanyakenya n'abanyatanzania natwe twabasiga rwose dufitemo abantu bafite izo mpano ariko iyobowe nabi yego nuko ngo rero tariki 23 ushize twari hano turi kunenga uburyo bagiye mu irushanwa ry'isi ry'abajenior ryabereye muri Kenya u Rwanda ntirwajyayo banayagwa nta minimo barafite yo kujyayo banayagwa no kwikora ku mufuka wenda ngo hagire ugenda ku butumire ubu noneho bikubisa agashyi kuri 23 z'uku kwezi bafite competition ariko izahuza abakinnyi batarengeje imyaka 20 ariko ikibazo kirimo hari ubwo iyo ngiyo ijite nibyo bindi bye ariko ikibazo bazakinira hano ariko kurira indege ni cyo mvuga ne kimwe iyo competition bayikoze ngo imari iki barananiwe kujya aho bagombaga kuba yarabajyanye agomba kuba ari competition yerekeza i Nairobi yego none se bizasubira inyuma igihe kizagaruka oya ibyo ntago bishoboka kuko i Nairobi no habereye championnat y'isi y'abana y'ibingimbi yego ubu rero kugeza kuri no saha ukuntu mbibona cyangwa uko bimeze ese ubundi kuki abantu babaye muri za federation abantu mu makipe batakora hino federation bashyireho abantu babibayemo tuzamura umukino abantu bo muri mu misozi yo ngiyo mu turere tugenda hirya no hino za Gisagara za Ngororero za Heheba bigishwe kwiruka bakiri bato ejo tuze dufite ikipe ishobora kuduhagara nko muri 5000 twe dufite abantu batatu muri metero 10 twe dufite abantu bari tayari bafite za minima muri marato twe dufite benshi ko bishoboka hari abantu birirwa bicaye aho ngaho ku muhanda babuze icyo bakora kandi bakiri abana batoya none se tufate nka directeur technique ya Federation Atheletisme na makipe angahasu ariko niba ministeri aje nikura ba directeur technique niba hemba yanabakura ikintu yagombye gukora cyihuse cyane nibakureho uwitwa Ndacyayisenga Peter numwe mu mungu reka nkoresha iryo jambo ziriya za atletisme yo mu Rwanda ubu rero n'abajenior dufite ni bake kuko baraho birirwa muri office nta mumaro directeur technique se amarushanwa atabaho marato yaragiye yoba abibona akayobya marato itinereri inzira ribunyuremo uwo muntu bamuragiyemo icyo mworohemo icyo bamuga nuba kugeza kuri no saha ikipe yitwa akenewe directeur technique uzi atletisme icyo ari cyo akayiha umurongo tukareka gukomeza kwibeshya kugeza kuri no saha ikipe ya Kavumu nyirayo yirya kimara bamwitahirwa Izayi ni ifite abajenior benshi mu Rwanda abakinnyi benshi barakuze pe nuko ngo rero iyo sport isigaranye abakinnyi bakuze gusa nta bato ibiri kurangira afite abakinnyi barenga ijana nta benshi n'abafite munsi y'imyaka 20 ariko uwo muntu Kamonyi nk'ahantu abarizwa iramufasha iki federation iramufasha iki kuko nk'ubu ngubu kubona itiki zamugeza izazana abakinnyi be ubu ni ikibazo gikomeye cyane ku buryo nka federation yagombye gufasha amakipe kwiyubaka kuko burari inkunga bajya babona ya AF wenda si yo gufasha amakipe ariko no gufasha biro gufata kuba directeur yakora muri amafaranga akaba yavuga ati reka njye kuzireba impano nzizamure umukinnyi ave ku rwego rumwe agere ku rundi directeur technique uhemberwa muri stade adashaka kuvamo ngo ajye kuri tele kujya gushakisha abo bana reka niyo atari muri biro abari muri gahunda ze ko nyambona kesha nawe abonekamo gake ura ntugire ahubwo sinza ahantu abari nshaka kwereka agapapuro na foto yanditse ati agashize ku muryango ati directeur technique aramara iminsi 3 atagira kuri biro kuko ubundi we bamwita directeur technique nk'umutekinisi ugomba kuri terakare zamura impano gara gute
ariko imirimo myinshi akora ni ya biro. Rero bashaka umukozi wa biro na head coach na director technique. Yego bose baboneke kuko director technique uzi ibyo arimo ko atari Peter we ubeshya hariya. Yego yazaga shyiraho nyine niwe uzashyiraho plan de development y'iterambere. Unose umuntu tubaka abana bato arumva ko umukino abantu bazasimbura ba Mathias na ba Mukamurenzi na ba Nyirabarame na ba Mukasakindi nabo ba Magare bahagaritse ejo bundi bakibishoboye ni bandi. Ari umuntu ntago tumuvuga izina navuze ati mu bintu byatuma icyatumye bipfa muri izo federation muvuze nyinshi nuko komite olympique byayinaniye kuyobora za federation. Noneho ati kandi hakiyongeraho ikibazo cy'uko ministère des sports icyo ikora delegation de pouvoir muri komite olympique no muri za federation iza kuziyobora ariyo nuko ngo ishyiramo akaboko ko kuyobora, bigatuma rero ari federation ntiziyoboye ari olympique ntiziyoboye, ugasanga byabuze gica cyane nuvuga ngo komite olympique nayo yibera muri biro cyane. Ubundi buriya komite olympique nayo buriya ntago ari nzima, kuko ari nzima na federation zaba nzima. Nirwo rwego rushinzwe kuzamura abakinnyi impano tukazibona rwose. Nibitukundira tuzongera tupange vuba nga twongere tuziganiraho, kuko benshi bashaka ko tuzivuga umuvuga no muri handball mujye no muri volleyball muze kutwibutsa ku magare ho bimeze bite, nta byinshi inyuma biraho byose uzenda tucukumbura tuzamura nka kwa kundi umuntu azamura ifumbire ashyira hejuru. Abantu bagira ikibazo zose buhoro ntabwo ari ngombwa ntabwo zose twazishobora umunsi umwe. Tumugenda tugenda ku musozo dushimira n'uyu mwanya tuba twagize twumva indirimbo kubera Imana ya Muziranenge Prosper. Uramuzi? Hari umuzi? Ni umuhanzi uba hariya i Huye. Wacu hariya mu gihe rwose ni muganga ariko akaba n'umuhanzi urimo indirimbo z'Imana. Afite indirimbo yitwa kubera Imana ishingiye ku buhamya kamubayeho se bw'ubuzima bayemo. Nukuvuga ngo yagiye bagiye bamwe ni true story cyane rwose. Nukuvuga ngo yagiye arwara indwara ya sima ikiradanywe umuti bakamuteza amarozi agakira ntawe umurukije. Yakodesheje n'inzu, n'ubuhamya burebure cyane. Yakodesheje inzu nese wazamukoze inkuru kayishyira ku mpamba abantu bakamenya ibyo byose. Twarayikoze cyane. Twarayikoze nukuvuga ngo akodesha inzu ngo baretejemo amadayimoni. Noneho ngo amadayimoni akaza amuvugisha nyir'inzu inzu akodeshaga 80,000. Noneho kwera ko abazagamo amadayimoni yabanigaga bahita bashyira ku 60,000. Bashize ku 60,000 uwe kwera amasengesho ayo madayimoni ayirukana muri iyo nzu. Arihita arimba indirimbo rero ngo kwera Imana nyine avuga ati Muziranenge Prosper yubahwe. Muziranenge Prosper rwose yubahwe aho ari hariya. Ngango uko rero ni ibyo ngibyo by'iyi federation ya NPC. Uyu mugabo bita Bikomeye yakoze muri NPC. Urumva abafite amakuru yose, abafite ibivugira ku mbuga nkoranyambaga, abafite ibitangazwa n'abayobozi byose ababifite. Urumva ko uwo bita Jamari akunda kugarukaho cyane uburyo yagiye yirukana abatoza bakomeye kandi bari bafite umumaro mu ikipe y'igihugu y'abafite ubumuga, yaba ya sitting volleyball y'abagabo ndetse n'iy'abagore. Nicyo dushobora kuba twavuga. Komeza ugirire byiza ari nawe ukomeza kubona ibiganiro tukugezaho bisangiza inshuti zawe zose ahangaha kuri Time Shot TV nk'ibisanzwe. Mukomeze mugire ibihe byiza.